Valens ni umushoramari ukomeye mu gihugu, ariko yisanze mu ihurizo rikomeye cyane. Gatanya n'umugore we itumye benshi bashaka kumukuraho imari ye. Umugore yashatse arashaka kubona kuri iyo mitungo. Bamwe mu bakozi be bamuhigiye. Umwana yabyakiriye umusore ndetse na polisi yabigezemo. Ese azabasha kubyikuramo? Tugwaye ikaze mu nkuru yacu twise ikinyoma. Agace ka gatandatu. Placide na Mutesi, umugore wa Valensi, batunguwe n'uwo mugabo wasaga n'ubaguye gitumo. Bombi babaye nk'abakanzwe na za bombe za kirembo z'injya numva. Valensi we yasaga n'ubonye gihamya yari kwihutisha mu buryo bworoshye gatanya yabo. Yahise abwira abo bantu basaga n'abafatiwe mu cyuho ati: ko mumbonye mukikanga. Muti, urano ukora iki? Nanjye ngo urano ukora iki kandi kubona amaso yanjye ari kunyereka ibyo uri gukora? Naho Placide we mu bwoba bwinshi, bose mwiriwe neza? Umva nkubwira sha, uri kunyumva neza? Ndakumva wankamiye ngiye kwicwa n'ubworo. Ngusabye kwita wibwiriza, uri kunyumva? Ukandika ibaruwa isezera ku kazi. Ndizera neza ko mbese icyo nshatse kuvuga. Ntabwo urenze karindwi wanyitura rwose. Nta soni, harya mvira mu kigo, yabaye mvira mu Rwanda. Ibyo wakora byose ntibizambuza gukora icyo nagambiriye, kandi nzashirwa nkigezeho nta kabuza. Cyo wagambiriye? Mute, ndakubwiza ukuri ko nta niripfumuye uzankuraho. Ikindi kandi uritonde kuko amazi si yandi. Mute, wahereye kera ufata imitungo yanjye ukayiteza ba rukegezi, wita abagabo bawe, ariko ubu ngubu ikigega kirarinzwe. Ibyo wariye warabiriye, ahasigaye ni ukwitegura ubworo bugiye gutongora kuri wowe. Uranyumva neza? Ariko bosi, nawe Mute mwakwihangana, nimwihangane rwose mwiha akabanga. Nyumva akadomo rwa. Nimubona ko akabari kose ari mwe gahanze amaso. Mwihangane rwose, ibibazo muze kubicocera mu rugo. Umva ngo kararogotwa. Ko utatinye kuza kwicara n'umugore utari wawe se hano, urajubona inyungu y'ibi ngibi. Nta kabuza, irakugeraho bidatinze kandi. Ahubwo reka nze nkwereke ko njye ntanganya ubwenge nawe. Valensi yahise afata telefone ahamagara wa mwunganizi we kugira ngo amubwire iryo abonye. Ntibyatinze umwunganizi yamwitabye byihuse nk'umukiriya we w'imena. Manu mwiriwe? Mwirirwa, byahise wa mugabo we. Ntabaye iki se ko numva uri mu rusaku? Yewe, ahubwo se urahantu wisanzuye ngo nkubwire ibyanjye? Oya, nari nicaye mu modoka, reka nze tuze kuvugana mu kanya ngezi wanjye. Nta kibazo. Hagati aho ariko, Boris na Eric bakomeje urugendo rubaganisha ku ntego zatumye baba bahagaritse kwambara igipolisi, aho bari batumwe amakuru ashobora kwerekana neza inyerezwa ry'imisoro ryakozwe n'ikigo cya Valens. Boris yasaga n'uwabonye cyanzu cyari gutuma yinjira muri icyo kigo. Yari yatangiye kwiyegereza Karine nk'umwe mu bakozi bavuga ari kwijyana. Bari basohokeye ahantu hari gutuma baganira nta kirogoye. Ubwo si ukuganira gusa, kuko bicaga icyaka n'isari. Nuko Boris araterura ati: Kari, ko wabaye mwiza cyane ugakabya koko. Waragiye uba mwiza ku buryo njye ntabwo ndabyumvisha. Ni wowe twiganye. Ariko nawe urakabya rwose. None se nabaye mwiza nte koko? Cyane ukuri nawe wabaye mwiza cyane pe. Niba ari ukubera ibifaranga birirwa wimenamo wenyine utanampaho. Sinzi tu. Nyumva akadomo rwa. Ntiwahindutse pe, uracyari bikabyo nka kera. Naho amafaranga yo nawe ujye uza tuyasangire, maze ukunde nawe unezerwe. Ntiwumva se, agashomeri kari kameze nabi pe. Pole kabisa. Nuko byagenze se koko? Pole nshuti yanjye, wenda ushobora kuzakabona kuko nzi ko hari umuhanga mu ishuri, kandi ndizera neza ko ntaho bwagiye. Ariko se, simpera ukuri umupolisi, waje kubivamo? Shaka kuba umupolisi ntabwo byoroshye cyane. Rero nabonye ushobora kuzabigwamo ntazihukira. Ahubwo se kari, kuko nta kazi wandangira koko, ako wabona kose nagakora rwose. Shase ubu koko nzagufasha iki? Wareba rwose. Rero muri kiriya kigo cyacu harimo akazi ariko karaciriritse cyane, kuko ari ako gucungira umutekano abakozi b'ikigo. Urumva se wagakora koko Bore? Ubwo se urumva akazi nk'ako ngako nakiringishwa ngo kazakuraho kandi? Ahubwo se wizeye ko nta wundi baragaha? Rwose ndabyizeye, kandi ndaza kukubera aho utari. Ndizera ko bizakunda. Ariko mana uzi kurema, wowe waremye umukobwa nk'uwo. Ariko se koko nzakwitura iki? Kari, urakoze pe. Urakoze nawe Bore. Ariko se kutanywa ngo bazana kandi gacupa de?
Burya se reka nzenze kunywera. Urabe biteguye kundandata rero. Ubwo ariko kandi mana umwunganizi amategeko wa Valence yageze mu rugo ari kuvugana n'umukiriya we. Umva nkubwire. Ngiye ubwanjye namwifatiye mu biganza byanjye. Akuriya mugore ni kirumbo pe. Yatinyutse ajya gusambanira mu kabari. Simbikubwire ni. Bisa nkabyo kuko cyo cyaburaga nasenze biyiteretse za byeri. Amanyama reka se nakubwira bambonye umva mbona babuze aho bahungira nise mboneraho no kwirukana yambaga ngo ni nura musore ngo ni proceed yampaye none se nta nubwo wabafashe basambana reka rero nkubwire muvandimwe ngo teze yombi rwose gerageza ugenze gakibi bintu hato utaziyicira urubanza kuba wabona umuntu ari gusangira n'undi cyane cyane umugore wawe ntibivuze ko aba guciye inyuma ahubwo buriya watumye nk'icyo kintu bahita bakireka kandi byari kuzadufasha kubona ibimenyetso ubundi bigenza gake cyakoze kwirukana uriya musore nta kibazo mbibona mu pe kuko yari kujya ahuriya mugore amakuru ajyanye n'ikigo cyawe bityo ibyo mukoze byose bikarara bimugezeho hagati ariko Karine na Boris bari biziwe cyane mbese ubona buri wese yishimiye mugenzi we nuko Karine ati rwose nanjye ndumva nishimye pe naho wundi se ntuzi ko abagabo babaye idolari abagabo bariho habwo wasanga wenda wa mutarabonana. Karine yahise ahamagarwa kuri telefone maze arebye asanga ni bosi we ndetse akaba na se ni ukuvuga Valence. Ese yaba amushakira iki? Ese Boris we yababonye amahirwe yo kujya gukora akazi yatumwe? Ese azagakora ate ku buryo atazigera avumburwa? Ibi nibyo uzasobanukirwa nukomeza gukurikira inkuru yacu ikinyoma. Nyumva akadomo rwa ntukicunirungu.